Rero abakristo barumva ko bakira umwuka ku munsi wa Pentecost ni ikinyoma babitse mu buzima bwabo. Ahubwo inyota we n'inzara yawe uyu munsi ibe iyo kubana n'umwuka wera, apana kwakira umwuka wera uyu munsi. Oya, twaramwakiriye, twaramuhawe, twarabatijwe mu mwuka wera, mu muriro n'umwuka. Ahubwo tasika yawe ni ukubana n'uwo mwuka, gukorana n'umwuka, kugendana n'umwuka. Kuko abantu benshi tugira inyota yo kwakira umwuka wera, ariko ntabwo tuzi kubana n'umwuka wera, ntabwo tuzi gukorana n'umwuka wera. So iyi Pentecost y'umunsi wa none iguhe kubana n'umwuka wera, kugendana n'umwuka wera, gukorana n'umwuka wera. Umwuka wera ature muri wowe, ube urusengero rw'umwuka wera, ategeke umubiri wawe, ategeke ibitekerezo byawe, ayobore ubwenge bwawe, ayobore intambwe zawe, agufashe. Ntabwo umuntu yagufasha mutari kumwe, ntabwo umuntu yagufasha mutaganira, ntabwo umuntu yagufasha mutavugana, ntabwo umuntu yagufasha atazi ibibazo byawe, ntabwo umuntu yagufasha atagukunda. Wubake urukundo, ubushuti n'ubusabane n'umwuka wera kugira ngo mubane ibihe byose, apana kuza gutegereza umwaka utaha Pentecost. Muri kano kanya twari turi munsi wa Pentecost, Pentecost yabaye, tubatijwe mu mwuka, twuzuye umwuka wera, birangiriraho, wongere utegeze indi Pentecost izagaruka. Oya, siko bimeze. Ahubwo umva ko twaramuhawe, turi kumwe nawe igihe icyo ari cyo cyose umushaka, umuhaye ikaze, yakwinjira muri wowe. Iyo umaze kumuha ikaze akinjira muri wowe, igikurikira ni ukubana nawe, hanyuma ukagenda akuzamura ku rwego, akujyana ku rundi rwego. Uko ubana n'umuntu niko ugenda umusobanukirwa, umenya intege nke ziwe, umenya imbaraga ziwe, umenya ikimurakaza, umenya ikimushimisha, umenya ibyo ashoboye, umenya ibyo adashobora, umenya umwuka umuriho, umenya imyuka itamuriho. Rero duhora twiteze kwakira umwuka wera kuko tutigeze twemerera umwuka wera ngo abane natwe. Ariko iyo umwemereye akabana nawe, akakudagayidinga, akakuyobora, akaguhishurira, akagukoresha, ugenda umusobanukirwa umunsi ku wundi. Uko umusobanukirwa niko umutinyuka, niko musabana, niko wemera ibyo akubwira. Yesu ashimwe. Nawe biramworohera kugutacingaho, kugukoraho. Uri umugabo